cyane. Kandi nshimana Imana. Nawo ntawe ndabana. Undi se ntabo Imana ikoze ubutabera. Imana ikoze ubutabera. N'abataramusengeye wenda bumvaga ko Moses arafunzwe ariko nasoka bizagenda gute. Se Moses mwabanye we arabayobewe. Mwabanye mufashe icyemezo cyo kumukorera ibi byose kugeza intambwe zose zatewe warazizi kugeza n'ubu ngubu. Ariko ugasaba umuntu amaze iminsi ingana gutya kandi ubona ko ari umuntu uri kubipushinga ari umuntu uri ku kandi uwo muntu arazwi njye ahubwo ndi gutekereza ngo Moses umaze byanze bito byawe cyakoze amazi reka mbabwire ubugome bw'iyisi Moses aratashye we mwari muri kuri pano bwoko ki njyana fresh cyuma Moses aratashye Moses aratashye turabye ubugabo nda hashtag hashtag niri ivuga ngo Moses aratashye uriyo hashtag birabye mvubu ni mvubu ni mvubu ni mvubu ni mvubu wapi ni mubyara wanjye Rwanda ndetse ariko umeze neza cyane aho gihe byose byatandukanye majyepfo mu gihe rw'izuba ndetse ariko umeze neza cyane aka kanya ndishimye kuva na kubeshya ni ukuri tujye tureka kubeshyanya tujye gutureka guca ku ruhande tujye tureka ku kiriki niba ari ikintu kinshimishe ni inkuru ngiye kukugezaho uwitwa Moses iradukunda apundi uyu ni umwe mu bantu bari baje kwitabira urubanza mu kanya nabaragira ibyaza kutuganiriza so witwa Moses iradukunda nyuma y'uko yaramaze yafunzwe ku itariki 13 13 nimugoroba nka saa 11 ariko byamenyekanye ku itariki 14 so kano kanya aho twari turi ku rukiko rwa Kicukiro hageze ikiba navuga ko ari kiza ari iki cyemezo kiza ku muryango we cyakunshuti ze so kuko abantu benshi ntago biyumvisha uburyo byagenze ntago bari baze habaye iki iradukunda Moses yaramaze hafi y'umusitiri ku itariki ya 29 se 29 yaramaze iminsi 16 afunze n'ibyumweru bibiri birenzeho iminsi ibiri so kano kanya urukiko rukaba rwemeje yuko Moses iradukunda agiye gufungurwa by'agateganyo akazajya yitaba buri wa gatanu ndetse na mugenzi we nkuko bari bafunga niko nabibabwiye akazajya yitaba buri wa gatanu mu gihe cy'amezi atatu ubwo ni ukuvuga ko uyu munsi turi mu kwezi kwa munane ko turi mu kwezi kwa karindwi azajya yitaba paka mu kwezi kwa cumi ku itariki 29 ahantu nibwo azitaba kugeza ahantu paka arekuwe kugira ngo nyine kuko barebye basanga yuko bitewe n'impamvu barebye basuzumye uburyo icyaharegwa basuzumye ibyo yaregwaga ariko kandukanye basanze Moses aradukunda akwiriye gufungurwa so hari navuga ko uyu munsi uburyo byagenze nkuko kuwa gatanu ejo bundi byagenze kuwa kabiri nababwiye ko twageze hano saa 3 aza kuburana saa 8 iyo munsi amasaha n'ubundi yarasanzwe azwi yari kuburana abantu bose bari bize ko twari twabwiye ko azakaterwa azasomerwa saa 8 twahageze saa 8 turicara muri sare nta numwe waruhari hari abantu benshi cyane bari baje kumva imanza zabo so ikintu cyabaye n'ubundi nuko aka kanya dufite saa 10:33 iyi nkuru nuyumva wumve yuko ari saa 10:33 aribwo iyi nkuru isumwe ikaba igiye hanze so habayeho gutegereza cyane twategereje kubera impamvu tutazi kuko twabazaga wabaza metre akaba ati metre akahita kubwira ati reka nanjye mbaze waza kubaza kuri reception naho bagatinda gatoya bakubwira ngo reka gatoya turaza kukubwira ariko kano kanya ikintu twakubwira nuko witwa Moses Iradukunda na Claude bafunguwe by'agateganyo so pundit wanjye ni zamani so hari umwe mu hano mu banyamakuru navuga ko bajya bakora inkuru cyane cyane yitwa pundit kugakora inkuru ako ari gukoresha iki niki akira imibare n'ibimenyetso so bibaye ngombwa ko tumuvinga gato twazaharuguru kugira ngo bigaragare neza ko turi
ku ngoro y'ubutabera cy'uko rwimaze rwa kicukiro. So nemeze ko twakire pundite. Pundite amakuru yombe zote. Na amahoro big man biragenda se. Ya biragenda ntareba. Eh, kumaye ni imenyetso suri kubibona. Nabibonye. So ubundi bira harano bonye mimi bari harano imenyetso. Eh, mu rubanza. Nisomo. Isomo ry'urubanza. Yego. Riba rishimangira ibimenyetso byagaragaye. N'imibare yagaragaye. Imibare sizo mu rubanza buriya. Mu rubanza azamo imibare. Yego. Niba ari kwishyura miliyoni esheshatu, umwe eshatu ndeshatu, nicyo si imibare. Imibare. Itari icyo bafungiyeho ni imibare. Ni imibare cumi n'eshatu. Yego. Aho bafungure 29. Iminsi tumazemo ni imibare. Ni cumi n'itandatu bamaze. Bazajya bita ku wa gatatu mu mezi atatu, iyo ni imibare. Ni imibare. Okay. So, wari waje mu isomwa ry'urubanza, nkeka ko nibo bantu bari bafite abantu benshi bari baje kumumvira urubanza. Yego. Ni n'ubwa mbere mbibonye kuva nabaho. Ni ubwa mbere. Hari huzuye. Ni ubwa mbere mbonye sare nyine yuzuye mu isomwa. Kwa ba DVD ntago wasanga huzuye. Kwa Prince Kid hari abantu mbarwa. Kwa Elisa nabona gaturi bakeya. Hano hari huzuye cyane. Hari huzuye cyane. So, ubyakire gute? Ubyakire gute? Ari uburyo umuntu usomye urubanza abanje kuvugishwamo gatoya. Ntabwo twari kubyemera. Urumva uriya mukobwa niba ari umukobwa cyangwa ari umudamu simbizi ntago nzi stati yiwe. Yabanje kuvuga ngo bagiye gufungwa ngo bazajye bita bango rimwe mu cyumweru kwa gatatu, kwa gatanu ngo gatatu mu amezi atatu. Yego. None se umuntu wafunzwe yitaba gute? Niyo mpamvu tuyise twibaza ati ibyo bintu usomye subiramo wakagirimo, kuko hano rega sinema abantu batinya inkiko. Inkiko ni serivisi zisanzwe. Yego. Kuba umuntu yakwibeshye se ni umuntu yari yibeshye kuko atamajwe nyine nibyo yarakukijeho imbere. Niyo mpamvu nya hateye habayo gutera hejuru kandi ibyo bari byo barigwaga ntabwo ubundi byagufungisha kuba bizu amategeko. Yego. So ni navuga ko ari saga yari imaze iminsi gatoya arafunguwe. Harya buriya umuntu avuga ntagaza yacitse intege. Urumva Moses aracyari mutoya. Yego. Iyo uri umujeni ni ubwa mbere ubuhene iyi kesi yari ubwa mbere byanze bikunze habaho kuba shocked no kuba kutiyakira muri societe. Gufungwa iba reba guma mu rugo ukuntu yaje abantu bakirwa mu nzu. None ibaze kuba uri muri kasho nta kintu kimwe wemerewe usibye kuba uhumeka gusa. Kwiyakira biramugora cyane usibye ko wenda ikiza nuko ari umunyamakuru nundi azakomeza ibiganiro imbaraga ze zagaruka. Ucika intege. Ucika intege ntago mbona ko bizamwafekta cyane kuko icyari kuba kibi ni ugufungwa. Yego. Naho kunyuramo hariya byanze bikunzwe yamaze kwiyakira. Inkuru mbi yari kuba kujya gufungwa akajya imagerage cyangwa se Disney Fusa Trent cyangwa aho bita Central. Naho kuba agiye mu zumu sana akomeza show business entertainment. Abantu baramwakira, inshuti ziramwakira, umuryango uramwakira, arakoza akomeza ibiganiro azajya ku murongo. So, hari akabazo nshaka kukubazaho n'ubundi nene navuze ati umuntu wese w'umunyamakuru uzajya nkamubaza. Yego. Entertainment ubona itaratangiye kwangirika kuba buri NKS baye tugeriye bone KS baye tugeriye bo. Myidagaduro yo mu Rwanda irimo iratera imbere. Iyo ibintu biri gutera imbere, ibintu mutari musanzwe mubona mukabibona mugira ngo igikwa cyacitse. Ni nako muza musanzwe ibintu bigenda. Urumva nk'ubu ngubu niba bari kubazwa miliyoni esheshatu atari babiri cyagihe mwatangiye show business za 2010. Iyo kesi nk'iyi ngiyi yari kuba se bakishyuza umuntu telefone kandi abahanzi nta telefone bagiraga. Yego. Bari bafite za gatushu. Ubu ukikwereka ko iri gutera imbere. Iyo ibintu byatemberera amategeko arakurikizwa. Kuba warumwe kesi yose ijya muri ribu ntabwo bigima kesi nkuru ndagukica kesi ziba mu Rwanda. Ntabwo buri kesi ibaho hano mu Rwanda iwukira muri ribu. Nishaka ndaza kukubwira zimwe mu manza zipendinga kandi banyazo bakabarariza bakabaye baregwa. Izo zirahari. No kesi ya Moses na director Kizibi ni kesi yatangiye habaho icyo bita mediation na negotiation. Nazo processes zibanza mu butabera. Yego. Haba kuri Filipita na Moses na Claude n'ubuyobozi bw'Isibo TV. Habanje kuba kumvikana. Negotiation. Birananira. Biza kwangira he rero. Byangiye ko abakabaye bari kuburana ubu ngubu ano mafaranga bagiye gutanga. Iyo baza kwemera kuyatanga mbere bari gukomeza n'akazi ku Isibo TV. Sinzi nimba uganira na Moses yabikubwiye. Habayeho ko Philippe yabwiye ati basi kuko urumva Moses niwe wari bamwita gute ashinzwe ibikoresho. Philippe yarabwiye ati noneho mwebwe mushake kamera imwe akazi gakomeze. Kamera imwe akazi gakomeze. Urumva ni negotiations na mediation. Biranga birabura. Urumva rero mu gihe gihewe nkubwiye ngo none se ko wameneye imodoka wagiye gusohokera ukanyihorera ugakomeza ukagenda nkaho ntacyabaye. Hakurikiza ya mategeko showbiz ntago numva ko twayiriwe amarangira kuvuga ngo irimiragana ahantu habiwuya ahubwo irimiragana aho big man niba umukameraman wawe azi neza ko namina kamera agomba kuyishyura amasezerano agomba kuba yanditse kuko ntago nayimenuza yimishyura nta kintu cyanditse nk'ubu nkanjye ku Isibo TV
hano ndi nta kintu cyakwanyika ngo bakimbaze kuko sindi mu bikoresho byabo ariko ku kimwe nimba ndi kuyobora Sunday choice nka koma imashini silver plate nzajya mu bugenza cyaha kuko ntago ndi mu kibuga nawe ndi gukina umupira showbiz irimo iragana w'umuntu agomba kuba attention nyine kandi akabazwa ibyari ibimureba so kuba hazamo ikintu cyo gukorana hagati n'inyine nk'ubu ngudukorana ukangira impuhwe byo kuba dukorana ukangira impuhwe nakangiriza ikintu kangira impuhwe bigima imusha kuvuga tujye kwino nyine tutuvuge akakanya Joshua yangirije amenye kamera murambwiye ati none se bro it's okay urabyihore yego hanyuma se nta yindi kamera ari ukomeza ikiganiro wayigura cyabi yayigura tujye mu buryo bwa financial na business biri muri ubwo buryo yego yayigura tujye tuvana amaranga mutima nyine na bushobozi mfite bwo kuyigura wowe kamera ya big man nimwe iramenetse yego urambwiye toke ariko hari zindi muri stock akazi kakomeza umbwiye ati none se iramenetse nta yindi ntago yishyura afite ubushobozi bwo kwishyura yayishyura direct ariko akubwiye ati mfite 500 bigura miliyoni washyira 300 nkanaguza 200 so wabikora nabikora akwihorera akigendera byagenda gute aho ngaho ibyaba yabagaragaje nabwo yaba yigaragaje niyo niyo show busy nabirabye aba prince kid tujye tunavugisha kuri habanza kese yo kukubwira ngo ibi wabiretse yego bro kujye kujyana abatasi abakobwa agiye gutata muri 2019 nuko kese zari zaragaye 2015 nta kese za mu Rwanda ngo ikubita sigutya abanze ko kukuburira ndagwa kese zabafuta ku mavuta hari bamwe mu ba murezi mu nkiki mu bashatse kumurega ari ko barabanza kumwiyama arabizi yizi ko nakora ibiganiro ngo baronaka byagenze gutya kese yo mu show busy mu Rwanda ibanza kubanza big man araza gwepunditi ko wansebeje wakora iki ngiki waretse ibyo iyo mfunze umutwe haza inkiko nicyo ngicyo navuga so muri iyi kese kuba nkuko yanabivuze ari mu kiganiro Philipita yarevuze ati sinzi uburyo society sigaye imeze ni handu umuntu arekara ikintu cye bagafatwa nabi warabibonye so ni nacyo kintu kiri kubaho cyane mu Rwanda umuntu ufite amakosa ntago bareba ngo yakoze iki bareba umuntu uri gukuburanira teye impuhwe yes kubera ko mu Rwanda abantu bajya ku ruhande rw'umuntu ukura amaranga mutima ukura amaranga mutima n'uri kurengana ntago bareba uwo bita kunyina ari kurengana bamugira impuhwe ntago bareba ikese uko iteye kuko urumva murabibona ibintu bigeze mu isoci mbyaza mu Rwanda ni ibintu by'ubumara nyine ntago rero abantu bakimenya ngo ubundi niba giwe big man mikoro nayikwise hasi nakosheje uya bahita bavuga ngo big man arenganje punditi ni uko tumeze ndi kubera ko nawe dushaka gutekereza abantu barakenye wabonye raporo zisohoka ni ubukene abantu bafite agahinda depression iyo umuntu afite depression rero akara Philip tumeze neza ahita mwataka ntago yataka wa muntu wakoze amakosa cyangwa ngo arebe agiye hagati arebe neutralite ahita yataka wa muntu successful kubera ko nyine igiti cyeze nicyo batera amabuye so nicyo navuga ni haba hari mu burengane gute like nyine ndaje ndinje kurekarama umikro yanjye nk'ubu ngo tuvuge turi gukora ikiganiro no mikunda yimene ujugunya ubishaka bigaragara ntago incitse yego none se nanjye ngiye gukurikirana yego niko ntago ari akaringane kuko urimo urarekarama ibyawe ni business rega ndavuga ngiye uri kuyirekarama yego bamfashe nabi kandi nayiguza amafaranga yanjye na yego nta nubwo abantu bagufata nabi ari abantu bafite ikintu bavuze cyane muri society na abantu bajya kuri internet cyaje mu gicuku cinete y'ubuntu n'abantu bavuze icyo bakora umuntu ufite ubwenge ufatika nago yajya kuri case cyaje bito byawo cyakoze amazi reka mbabwi ubugome bw'iyi Moses aratashe we nyari muri kuri pan of goko cyane fresh cyuma Moses aratashe turabye ubugome hashtag nirivuga ngo Moses aratashe uriyo hashtag birabye mvubu wapi ni mubyara wanjye uraje uramwakira gute kuba twikuye Moses agiye kwishyira hehe tujye kwita tubipanga na famiye okay nanye ndaje mukanya nta kibazo nta kibazo rwose urakoze cyane so fundi so turi gusoza nicyo wabwira abantu imbogo warayibonye narayibonye imeze ite imbogo nta kintu namuvugaho ndayira urumva nta cyafite cyo kumuvugaho oya mvuga ku bintu naba mfite imenyetso ara ntambi baririmo oya nabimenyetso birimo amaranga mutima bro ariyo
namuraga mutyo biriya ni emotionnel musa biriya nagara urumva nago njye ngaragara mu bintu mani kwanaliza ibintu umuntu ufite masters mu kintu akora atazumva ngo imvere icyo bimufashije nago njye nkora amakosa yo kwanaliza ibintu bisanzwe biraho njye rageza gushaka ibintu bifatika ku buryo ni kubita hano biga imana akarwana nabyo kasiye pizza akarwana nabyo sabakarwa nyine ibintu bifite icyo bibyamarira society nago njye ndwa biraho ibintu nago nta nubwo njye nshaka kubitinda mu cyane kuko njye ntibya biraho ntibinsetse nago bigusetse oya biraho birakubabaza oya nago bimbabaza ndabireka kuko mbanzi ko nta bitazara ndabireka kuko mbanzi ko nta meza ari nta tatu audience yacu nago imaze gutana nago imaze kwangirika wakubaza baby girl ari hehe nago nzahaye uriya mu batize yavanya ahantu ari hehe ntawe nzi inyogo yese ntari gukendera yaragiye okay ibi nta ntagiye nta kibazo mbafite mbi sima turuvu time nicyo kigiye erega ukuri nuko abantu turi gutsikamira kuri societe abari ibintu ikeneye ni ibintu biraho biri stupid ariko nta kuri nyine ni kwisiteye tu ni kwiteye okay reka ngushimire bro murakoze cyane big man so asansa hano ari familia ya Moses nabagaruka mu muri hanga sashimwe I am buzz urafata mikro muhunge cyo kugarira umuntu icyaha yarimo gushinjwa nabwo ko ari icyaha gikomeye ariko uramuzi mwarakuranye hari uburyo mu rugo usanga ari umwana w'umujura si byo bizwi ku buryo na telefone uyisiguka bati karabaye umumuzi gutemye bwo bwanjye mu muzi to ni umwana ntabwo ibyo ibyo bintu rwose ntabwo bibaho nta nubwo byigeze bibaho habe ni so umumama niba ari umumama niba ari umukobwa uje gusoma urubanza aravugishije yego ya sarambira uburyo wese wiyumva avuze ngarakomeza gufungwa wese wiyumva nari nicanye n'uyu nari mufashe gutya rendaga ku inzara rendaga kuzingura numvise nyine ja boy iki ukuntu yatangiye ngo ibintu impamvu zikomeye ngo dukurikije impamvu zikomeye yego byatangiye nabi nyine nahise numva ko kabaye ariko nyine bamusubirishijemo numva ni sawa okay na message wagenera umuntu abantu badukurikiye cyangwa umuntu abantu badukurikiye message ya mbere ni abantu bamusengeye ndabashimira cyane cyane abantu bose bazi ko bamusengeye bari bahangayikijwe na Moses ndabashimira cyane kandi shimana imana nawo ntawe ndabana undi ntabo imana ikoze ubutabera n'abataramusengeye wenda bumvaga ko icyaha kimuhama cyangwa se yakagombye kugumamo ibimpore ibimpore so habayeho kugorana hamwe hato na hato yego nyuma yo kugorana navuga ko wenda hari uburyo imana ibigenje neza so n'umubyeyi ndabonye umunsi ntabwo yaje menya atari na wamubwiye cyane umusabye hatari umwana reka reka cyane ni umuvandimwe ariko njye ikintu nabivugaho turishime nyuma y'ibintu bitandukanye byagiye bibawe big man urabizi atandukanye akaza rimwe mugenzi we ntibamuzane wanagoranye igihe ugereye n'uje kusoma nawe ndisinzi nimba asanzwe ari wowe usoma cyangwa atari we nawe rebe uriya mukobwa niwe usoma buriya imyanzuro ubundi simbizi rwose ubona ko rwose hano harimo ikibazo n'uwatekereza ko cyaba kirimo koko ataba ari kubeshya cyangwa ataba ari kure y'ukuri ariko nyine birangiye amahoro ariko ahubwo ngiye sindi gutekereza kuri ibi bibaye ndi gutekereza ejo biragenda bite ndibuka mu minsi ishize hari inkuru Mirene yanditse sindi nimba warayibonye ikinyamakuru cyavuga kuri Moses yafunzwe ibintu nk'ibyo nkuru warayibonye ntabwo ntayibonye bro ngenda yifite
kwandikira hano muri telefone ariko iyo nkurira renze comment ziri wabantu baravugaga ati sha Moses arafunzwe ariko nasoka bizagenda gute se Moses mwabanye we arabayobewe mwabanye mufashe icyemezo cyo kumukorera ibi byose kugeza intambwe zose zatewe warazizi kugeza n'ubu ngubu ariko ugasaba umuntu amaze iminsi ingana gutya kandi ubona ko ari umuntu uri kubipushinga ari umuntu uri kuya kandi uwo muntu arazwi njye ahubwo ndi gutekereza ngo Moses umaze iyi minsi ari hariya Moses ni umunyamakuru Big Man Moses agomba kuza gatwika agomba kuza kamena umuceri hanze Moses agomba hari byinshi tutazi watekereza arabizi cyane we ntago ntekereza wagize ububasha bwo kuvugana nawe kuva bamufata oya tubavuganye nk'umunota umwe gutya imbere imbere rero kuba icyacyarabaye mu kwa gatatu umuntu ari gushyira inchingano z'ibyo yasabwaga mu bikorwa hakaza ikibazo asanzwe abikora kirego kigatangwa hagashira meza atatu umuntu akaba ari bwo bizutse kandi bikazukana imbaraga nyinshi yaba hwari kwibaza umuntu n'imbara atanze ibikoresho n'iriye perereza sari kwica ugasanga nyine ni ibintu nk'ibyo kuburyo njye ahubwo ndi gutekereza hari yatekerezaga ibiki ku muntu ukoze ibi kuko arazwe ku muntu babanye bicaranye basangiye uzamabanga ye bro tujye tureka kubeshya we waba ugendana n'umuntu ukorana n'umuntu ntabwo urari perfect ahubwo biragenda gute ngereka nkubwiza kuri Big Man nagiye numva inkuru nyinshi zitandukanye kuri Philippe nziza nimbi ariko imbe zabaye nyinshi tureke kubeshyana bro hari impamvu rero ubu natwe nitani yacu bitugezeho kugira ngo umuvandimwe nawe bigaragare bya bintu twumva ku bandi bavuga ku muntu nyine bigaragare natwe bigaragare n'use biba byiza yuko niba umuntu agukubisa urushyo mwishyura ntabwo wajya kwicucekera ahubwo hari version tutazi za Moses Moses aburana bakimubaza ngo ese Moses uremera icyaha waruhari twari turi kumwe yahise avuga ati reka Moses yaburanye neza hari byinshi rero uko yatinyaga mbere icyaha kikiba atame n'umuceri bitandukanye n'ubu byagaragara Moses arasotse ibyo dukeneye rero kumva icyo avuga nk'umunyamakuru wakiye muri ibyo byose kuko iyaba kuko yarakomitinze icyaha ntago abasohotse reka ngushimire cyane nk'ikibazo nabaje undi nawe ndakikubaza yavuze ngo arakomeza kuba afunze by'agateganyo tutera hejuru ahita avuga sorry nayo nibeshye biriya bintu byakiriye gute byabanje kunkura umutima nyine njye naje niteguye ko bari mu busi bari mu murekure bya nyine ariko yibeshye kuriya numva umutima urasimbutse byari binde nyine ubwoba bwataye ugeze ku rukiko umwanzo wari gusumwa saa munani akarere saa kumi n'imwe zirageze ibyo ntabwo hajemo akantu k'ubwoba hajemo akantu k'ubwoba ndavuga se kuba tugiye saa munani birenze amasaha abiri byose saa kumi ndavuga se ibi bintu ni ibiki ahubwo ngira ngo wenda nawe hajemo cya kibazo watubwiye ngo abavoka ngo hari inkiko ba brotse amine imanza ba brotse ndavuga wasanga n'urwacu harimo ba rubrotse nibwo bwoba nagize kumva ariko imana yahabaye nyine irabikemuye bigenze neza ibindi byose haguma ubuzima ibintu turabishaka nijye dupfa n'ibyo ntabyo turiye n'ibyo dutwaye gusa nk'ikindi kibazo waje mugenzi wanjye ngo Moses akiri muto ingeso y'ubukuyo ari byo usanga nyine nk'uko ku mwana bo mu nta ngeso yo gukorakora n'umwana w'umunyakuri uvugisha ukuri urumva rero ntabwo ibyo bintu nyine twaye tubimuziho nabyo mwene mu ntabwo twaye tubimuziho ariko hano ko ni buri mana yakoze igitangaza ibindi byose twa nk'inshuti n'abavandimwe nzi ko n'ikindi kibazo kirimo kizakemuka akunda kurya iki niwo mubizi neza inyama maje mu bwo nyine mbaste kandi sombe n'ibiki byose kugira ngo yabangira mu musoshe reka mbashimire cyane kandi mwene mugiye guserebura wenda mutaye mu gitondo nacyo tugiye guserebura n'ubundi okay murakoze cyane.